Okay, ni nyuma rero gutumikira abadutunye bati Star Times digital live. Star Times rero muri iminsi hari ukuntu yafashe cyane abakunzi ba football nubwo nta mipi hari ariko ikagenda kabati Manchester ibihe byiza. Tuvuge nka season nziza ya Manchester ya India 2009 2018 2010 cyaje Cristiano ajyana na Baroni n'abandi. Ikagenda kafata Arsenal ibihe byiza. Urumva igihe Arsenal igira unbeaten record. Yego. Igihe Arsenal itwa champion idatsinzwe umukino numwe. Igafata ya Chelsea wenda ya Mourinho igakubitamo ikagibanyurizamo biri yabihe. Ikabitwibutsa. Mu gihe rero twegeza tuvuga tuti champion. Abantu baba ibyo bintu baba bikeneye. Ariko ni abantu usanga bavuga ati n'igihe usanga bakuzaniye nka sezigiye watangiye gufana ikipe runaka usanga nka Chelsea bakunzi ba Chelsea tuzigiye mwatangiye kuyifana ubwo Mourinho yaza usanga bakizeho ya sezo ugitangira gufana Chelsea ntandi rero ni kuri Star Time ngira ngo ratifa dukomeze kuri gahunda cyangwa se sanganyamatsiko yacu uyu munsi rero murabizi ko muri ibi bihe turimo ni nyuma y'ubutumwa nakiriye ku munsi ejo avuga ate ko ejo twavugaga ku yindi topic bavuga bate ko nyabona mwatubarije cyangwa se mwaturebereye abakozi bo mu rugo babayeho bate ko barimo gufatwa nabi n'abakoresha babo cyangwa se bari kunyanyaswa na ba bosi babo niyo mpamvu rero bibuza n'igitekerezo cyawe ravuga ute ariko nyabona hari umwana wigeze gutaha ariko yagezeyo Namwita Mutuyimana Valentina. Ubu rero yatumye abantu bavuga bati nyamara nubwo uri yafashe icyemezo akagenda umwana mutoya kuriya ari amplus y'umukobwa atari n'umuhungu uvuge ngo aranarakaranga wenda afite n'imbaraga akavuga ati nyabuna nubwo mumfata nabi mfite iwacu nago mwankuye ku muhanda nago ngiyewe na mwantoraguye mfite ahantu naturutse. Ya byari ibintu bibiri rero muri iyo nkuru y'umwana. Yego. Yari ibintu byo kuvuga ngo aratotezwa ariko ikindi hakongeramo yimwa n'ibiryo. Urumva yimwa n'ibiryo by'uko wenda ikibazo cy'uko bamubwira ngo ibiryo ntabwo bikibahagije muri ibihe ngo ntituri gukora ngo nta hantu dufite gukura ibiryo byo kurya twebwe n'umuryango wacu nanone namwe bo kugira gute ariko nizere ko n'umuryango uno mwana w'umukobwa yakoragamo muri udukurikiranye bamenye yuko no kumurekura ubwabyo akarenga umurenge umwe akingira mu nakubwiye nti yavuye kanombe ariko urabizi ko nta nagiye gutega muri gare afashe nzira aragira urabizi ko yanabikubwiye wenda ashobora no kuba yavuze ati ngenda agenda n'amaguru kama mbaya mbana ukamwemerera akagenda akava muri kanombe akagenda akagera muri remera akagera muri kicukiro agakomeza akamanuka mpaka akagera nyabugogo kuvuga ngo ageze nyabugogo nibwo yari atangiye urugendo rwe rwa mbere ukuvuga ngo noneho arambutse nyabarongo agiye Reka dukurikire inkuru mbere na mbere. Reka dukurikire rero iyi nkuru y'uyu mwana turagaruka mu kanya. Mu biro bya Minisitiri w'Intebe ryasohotse kwa 2021 Werurwe umwaka wa 2020 ryavugaga ko ibikorwa birimo ingendo zidari ngombwa bibaye bihagaze mu rwego rwo kwirinda no gukumira ikwirakwiza ry'icyorezo cya COVID-19 iterwa na coronavirus. Bimwe mu byatumye bamwe ingendo zabo zisubika kuri bamwe bataraho bita ko ari wabo. Ubusanzwe umuhanda Kigali Ruhango hari intera ingana na kilometero 76 imodoka yagenda isaha imwe n'iminota 41 mu gihe umunyamaguru yahakoresha amasaha 12 n'iminota 44. Uyu yitwa Mutuyimana Valentine aho avuga ko kubera gutotezwa n'abakoresha be bitewe n'ingaruka y'umuryango wagizweho na coronavirus yiyemeje kuva i Kanombe ho mu mujyi wa Kigali akerekeza ku ivuko mu Ruhango ho mu ntara y'Amajyepfo n'amaguru. Aha ni ku giti cy'inyoni ibi yabidutangarije. Njye nafashe umwanzuro kuko hano nabaga banotezaga ngo byabaye ngombwa ko nitahira n'amaguru ariko kubera Imana ndi bugere mu rugo. Imbogamizi turi kugira ni ugutotezwa ko mu rugo bakavuga ngo korona yaraje ntabwo babasha kugenda. Ubwo rero njye ku bwanjye nafashe umwanzuro kandi numva ko uko naba ameze na bagenzi banjye wenda bakora mu kazi ko mu rugo ariko baba ameze. Ubwo rero rwose ntibaduha ubufasha bashyireho imodoka zibanze zicyura abantu mu rugo rwabo mu ngo zabo. Nafasha numva nasaba nasabira abandi nanjye nifashisha. Hari ubundi buryo bari kudusagarira kubera akazi karahagaze. Ubwo rero ibyo kurya byabaye byose ntabwo bibasha kuboneka ariko rero nyine hari aho uba nyine ari ikibazo wenda bakubwira ngo ujye mu rugo kubera nta byo kurya bihari. Imbogamizi zihari ni ukubera abantu benshi bari kuvuga ngo ntabwo twabona ahantu tunyura ngo korona yarateye niyo mpamvu bari kudutoteza cyane. Ibyo ngibyo ni iby'abakozi na ba nyirabuja badatabuje akenshi ntabwo ntabwo ibyo biba bibareba
ahanini uruhare runini usanga ruzwi umugore n'umukozi nibo baba bihanganiye kubwabo ubwo rero ibonye bidakunda uguramo akawe karenze ukaba wigenda. Akomeza avuga ko adatewe impungenge n'urugendo rwe ko aho ubwira ageze acumbika rimwe ku munsi ukurikiye agasohorayo. Navuye Kanombe ubu ngiye mu Ruhango ejo buzira nageze mu rugo ngiye kugenda nintagerayo nyine ndacumbikisha nzatahije kuko nzagera nta kibazo kuba ahantu bagutoteza ntabwo ari byiza watanga ukajya mu rugo. Ibi bibaye ubwo inzego z'umutekano zidahwema kwibutsa abakozi bo mu rugo kwitwara neza sinibutsa n'abakoresha nabo kudatoteza abakozi cyangwa kuba babirukana muri ibi bihe kuko uburyo bwo kuba bagera iwabo ntabwo. Janvier Semigabo, PTN TV mu mujyi wa Kigali. Tumushimire rero Janvier Semigabo ndetse na Jeff Muzungu niyo nzima. Hanyuma Semigabo ntabwo yicaye gusa. Ntabwo yicaye ngo arekira. Iyi ni etape ya mbere. Ese uno mwana yagezeyo. Ko nange naje ndamaze se Jean. Wa mwana yagerayo. Yagaruka. Ari ukuntu ugera hagati ugasubira inyuma. Nubundi ngo ariko we ukuntu yavuze ngo icyemezo nafashe. Ndagiye Imana izafasha nzagerayo byose n'Imana birashoboka. Nukuvuga ngo we yaravuze ati nishaka ibintu hari Mr. Tuko Janvier tubwiye yuko umunyamaguru yahagenda amasaha 12. Nukuvuga ngo ntago ari kuva Kanombe ugerayo hari. Nukuvera Nyabugogo. Nukuvera Nyabugogo. Udashyizemo kuva Kanombe ugera niyo mpamvu yaraye yagiye kurara ugira kabiri. Ahantu h'amasaha y'isaha imwe n'iminota 44 yahagenze umuntu usanzwe ugenda yahagendera amasaha 12 n'iminota 44. Twebwe ko uno n'umwana wavuye Kanombe agera Nyabugogo atararya atarahagarara arongera ava Nyabugogo asubira iyo yajya kuko ntabyo kurya yari afite yariwe n'ivarisi. Yewe no mu nzira ntahandi no kuvuga ati muhe n'umuntu ufite gatoreka nguri imineke kaga nguri ronji ni inzira yemye mbese ameze nk'umuntu uri muri Tour du Rwanda baba bamushakira n'inzira ntago abagera gutse ntago abagira ngo iryo ni bimwe ni byabaye ariko umwana nyuma yaho yaje guhamagara mbere ko tugaruka tubiganiraho tunakira ubutumwa bwanyu. Abenshi baribaza niba yaragezeyo. Reka Rwanda turebe rero ko yagezeyo amahoro ku murongo wa telefone baravuganye twumve rero uko ibyo yavuze ndetse nuko yarameze. Gusa amakuru mfite nuko yavuze ati sinari nzi ko ndibubashe kubyuka ariko byarangiye mbyutse birumvikana nyuma y'iminsi ibiri ugenda. Reka dukurikire uko rero Janvier yavuganye nawe tugaka twakira telefone zanyu ndetse na message zanyu. Nyuma yuko tubagejejeho inkuru y'umwana w'umukobwa witwa Mutimana Valentine wakoraga akazi ko mu rugo i Kanombe ho mu mujyi wa Kigali aho yavugaga ko kubera gutotezwa n'abakoresha be we yemeje gutaha iwabo mu Ruhango ho mu Ntara y'Amajyepfo n'amaguru aho yavugaga ko azahagenda iminsi ibiri. Njye nafashe umwanzuro kuko hano nabaga banetezaga ngo byabaye ngombwa ko nitahira n'amaguru ariko kubera Imana ndi bugere mu rugo. Imbogamizi turi kugira ni ugutotezwa ko mu rugo bakavuga ngo mukoroni yaraje ntabwo babasha kugenda. Ubwo rero njye ku bwanjye nafashe umwanzuro kandi numva ko uko naba ameze na bagenzi banjye wenda bakora mu kazi ko mu rugo ariko baba bameze. Ubwo rero rwose ntibaduhe ubufasha bashyireho imodoka zibanze zicyura abantu mu rugo rwabo mu ngo zabo. Hari ubundi buryo bari kudusagarira kubera akazi karahagaze. Ubwo rero ibyo kurya byabaye byose ntabwo bibasha kuboneka ariko rero nyine hari aho uba nyine ari ikibazo wenda bakubwira ngo ujye mu rugo kubera nta byo kurya bihari. Imbogamizi zihari ni ukubera abantu benshi bari kuvuga ngo ntabwo twabona ahantu tunyura ngo korona yarateye niyo mpamvu bari kudutoteza cyane. Ibyo ngibyo ni iby'abakozi na ba nyirabuja badatabuja kenshi ntago ntabwo ibyo biba bibareba. Ahanini uruhare runini usanga ruzwi umugore n'umukozi nibo baba bihanganiye kubwabo ubwo rero ibonye bidakunda uguramo akawe karenze ukaba wigenda. Ku murongo wa telefone twifuje kumenya uko kuri ubu ameze maze adutangariza ko yacumbitse rimwe undi munsi wakurikiye habuze gato ngo yongere arare inzira bitewe n'umunaniro udasanzwe kubyimba ibirenge n'inzara ariko akagira saa tatu z'ijoro. Nahagurutse i Kanombe mu gitondo na saa tatu nza n'amaguru ndaza nza mpangana n'abasirikare
bamwe nyine nkagenda mbabeshya ngo ngiye aha n'aha, ariko nubwo nababeshye nari kujya ngo ndebe ukuntu nagera mu rugo ngeze ku giti cy'inyoni ndarayo naka icumbi. Abapolisi bampaye ubufasha banyakira icumbi ndara mu nzira bukeye, ndongera ndahaguruka nkomeza kuza n'amaguru ngera mu murenge wa Sinazi, ariko ntabwo byari byoroshye, nari nananiwe cyane, ariko kubona naragezeyo nta kibazo, ndashimira Imana. Narinze ngerayo nati nageje ku muntu, usibye kubyuka nananiwe amaguru yacumbye, mbona numva nacitse intege cyane, nanzi ko nazongera no kubyuka, ariko narabyutse nta kibazo, ubu ndakomeye. Abakozi bo mu rugo ngomba kubavugira kuko nanjye ndiwe, sinjye njyenyine, byari bibayeho n'abandi bose, bamwe na bamwe abenshi bibabaho bakemera bakaza n'amaguru, kuko bamwe na bamwe bavuga ko kugira ngo bapfire muri Kigali bapfira mu cyaro. Bemere basotezwe n'imese ko nta kundi byagenda, ariko baba bihanganye cyangwa se bohereza imodoka zize zibatwara abashaka gutaha abasaha, uwo bafashe neza bahagumye nta kibazo, ariko urubyiruko nkanjye bityo n'ibyambayeho n'ibyo mbona by'abakoresha badukorera mbona atari byiza, nibatwihanganire batugenze nkuru dukora akazi bashinzwe neza, twihangane koroneze mose. Ibi bibaye ubwo inzego z'umutekano zidahwema kwibutsa abakozi bo mu rugo kwitwara neza, sinibutsa n'abakoresha nabo kudatoteza abakozi cyangwa kuba babirukana muri ibi bihe, kuko uburyo bwo kuba bagira iwabo ntabwo. Janvier Semigabo, PTNTV mu mujyi wa Kigali. Kwa bibazaga niba yaragezeyo, yageze mu buryo bugoranye ariko yagezeyo, navuga ko hari uburyo inzego z'umutekano polisi yamufashije yabona aho akinga umusaya, arakubwira ati abakozi bo mu rugo ngomba kubavugira kuko nanjye ndiwe nzi ibyo bahura nabyo, ufashwe neza guma aho barahari, sibyo? Ariko n'ufashwe nabi babashyirireho gahunda basubire, ubwo ni ibyifuzo ariko nkeka ko bigoranye kuba byanahita binubahirizwa, biragoye ariko kurundi ruhande kandi ndago erega kumenya n'amakuru yabo yabigoye. Yes, kuko abenshi ntago bari mu masendika cyangwa se mu mashyira hamwe. Yego se baranabizi ko zihari. Eba ni bake bazi uko ari sendika z'abakozi, ni bake bazi uburenganzira bwabo, ni bake bazi ibyo bagomba bagira muje nabo. Bazi uko umukozi wo mu rugo agomba kugira kontra nawe rega. Nawe agomba kugira kontra y'akazi. Reka noneho mfungura umurongo wa telefone numve icyo bavuga. Allo BTN. Hello? We. Ngaramutse neza. Manuel Rubavu nari mbizi ko ari wowe tu. Tumeze neza. Manuel, gabanya volume ya televiziyo yawe. Wagabanyije volume ya televiziyo kugira tuganire neza. Okay, ngaho turiho ngira ngo urayumva neza cyane. Nayumvise cyane rwose gutuka mu gitondo bashinyica ifuka. Sawa. Cyuriya mukozi. Birababaje bite n'agahinja. Ibaze gutuka ikigali n'amaguru rwose ni ibintu bikomeye pe. Yego. Cyangwa se zishinzwe umutekano nk'uko polisi yagiye gusaba ubufasha kuri polisi bakavana gusayigira bakamushyira inyuma bakamutwara bakamwigiza imbere gatoya. Ubuzi bw'uko polisi ni urwego rwa gisirikare, ntibajya baca umuntu ibintu uko byakagenda kose, rero waba umeze ute barakujyana iyo uhagaritse nta kibazo rwose. Yego. Ziriya ni inzego zitajya zipfa kumeze gusuzugura umuntu uwo ari we wese. Nari mfungiye Muhanga muri 2013. Njyewe nibaza ukuntu nzagera iwacu ino bavuga. Yego.
ariko twabonye imodoka ya gisirikare ipakira abasirikare tubayitegera gutwara yego yadufatiye kuri kiriya kiraro cya Ngororero Yego. Yego. Urakoze cyane Emmanuel dusuriza abanyarubavu. Asansana ngira ngo urakoze atanze igitekerezo cyane cyane yagarutse ku nsanganyamatsiko turi kuvugaho ariko anavuga no kubyo twagiye dukomoza ubwo twe ntago dusa nk'abatandukira insanganyamatsiko yacu tumushimiye cyane ku bitekerezo byiza duhaye nawe n'abandi bose ntabwo ntawashima ibi bintu. Okay, allo bitien. Allo. Urakoze cyane. Ngira ngo ibyo asabye n'ubundi nibyo turiho kuba twafashe insanganyamatsiko nk'iyingiyi tukayigarukaho. Urabona hariho bamwe mu bakozi bo mu rugo rwose bameze neza, babayeho neza, ntabwo bavuga ngo batengamaye kuko n'abakoresha babo badatengamaye. Ari no mu kazi nta nubwo ari ngombwa ngo aze yirirwe yicaye ko hari akazi yashinzwe agomba kugakora neza kuko byibuze kuko bivuze ngo kuba umukozi hari ibyo adakora neza ntibamubwire ntabwo ariko kubaho neza ahubwo kuba we akora ibyo ashinzwe inshingano ze n'umukoresha nawe agakora inshingano ze amufiteho neza icyo nicyo ubwo niko kubaho neza sibyo kubera yuko hari igihe ufite gusanga n'ubundi umukozi atuwe atabanye neza na nyirabuja ni ukuvuga ngo niba muri abantu bataratu mu rugo n'umukozi wa karindwi mukaba mufite irasiyo y'abantu batandatu si impamye ko mwaburiraho uwo mukozi wo mu rugo oya ntabwo bishoboka ahubwo n'ubundi aba ari wa muntu n'undi utuwe ufite imikoreshereze itari myiza udatanga udaneza cyangwa se utumvikana n'umukozi we wo mu rugo kubera iki kuko n'ubundi niko ateye niko ameze bitiye nalo
Hello. Tana. Ashizemo. Ndayishimiye Ernest kuri Facebook yagize ati gicumbi turi kumwe abatoteza abakozi mu rugo bakurikirane bahanwe kibazo kubimenya nkuri iyo tudahura ino mu rugo twabimenye. Inshuti ya bose mbega hoterwa na Ganaribu niko avuga turi kumwe ndi mu majyepfo ni John Ambassador Welbeck ndora yabo kizera ati abo bakoresha tubamagane bitwa Sylvain Captain ati ubuse koko azagera yagezeyo. Yes yagezeyo urubungu rero akaba ameze nzabwo ati ndavugira abakozi bose kubera yuko nanjye ndiwe. Allo Bitienne. Allo. Allo. Gabanya volume ya televiziyo yawe. Ati kugira ngo ubuse kugira ngo ubone n'igitekerezo cy'umukozi wo mu rugo biragoye. Allo. Televiziyo ngo. Oui. Gabanya volume ya televiziyo yawe. Oui, turakumva neza. Ngira ngo rero ntabwo tushije kumvikana ikintu kimeze neza. Yego. Ngo kuko yango bone ibitekerezo byo bakoze mu rugo biragoye. Ntabwo byoroshye kobera yuko. Ntabwo bakurikiranye. Namukura hehe. Birumvikana ntabwo. Televiziyo bose zigaye icara imbere na mabuja. Imbere baratukurikiranaga cyane. Sana na radio babashaka kuyumva. None ubu ngubu. Asigaye akumvira muri guteri yazifite rero n'ikibazo. Allo BTN. Allo. Umuntu rero duhamagara uragabanya volume ya televiziyo yawe iyo tukwitabye ndubundi muri telefone yawe ugera gute urabyumva kamanze nyure mu butumwa ko dusigaye iminota igera muri 5 uya ati abantu bari kwangiriza imyaka y'abantu bagomba guhanwa ndetse bakanafungwa uyitwa Twanik. Okay ati uwo mwana rwose ararengana ati covid yahagaritse ibintu byinshi ati wafashwe nabi agumye tahe nibiba ngombwa cyangwa se niba atuye ahafi we ntago yemeranya n'umuntu uvuga ati guma mu rugo bizirike mu rugo kandi n'ubundi tuze gute bagufashe nabi uyu ati mutuvuganire pe ibaze kurya rimwe ku munsi kandi uri mu kazi cyangwa se nubundi ukora nibwo bavuga ati hari ibyo barya hari nibyo batarya biyati polisi izabakurikirane ati ibi bintu nubuhemo ati muzadushakire abakoresha mubabaze impamvu ibibatiye kuko nubuhemo ati mwaramutse ati bakoresha uwo mukozi bakwiye kubihanirwa si byiza kuko hari abantu benshi banavuze ati bariya bakoresha buriya mwana warinze ataha akagera mu rugo nabo rwose bagere gute bakurikirana. Uyu ati mwaramutse ati ni giti gasanze ati yibabawe ati ega abakire si abantu ni inyamaswa pe ati niyo mpamvu Kigali ari amahanga abari mu cyaro bashaka kuza i Kigali bajye babitekerezaho kabiri urumva ati murakoze. Uyu ati ni inama agiriye abantu baza kwaka kazi ati nyawe n'abantu bari i Kigali mu kagira ntabwo ari hose ariko ntabwo ari hose ni ukuvuga ushobora kujya mu ruhango ugasanga hari umuze gutyo. Mwaramutse ati ndiyani gasanze muri nduba ndanenga ubuyobozi bw'umudugudu waruhetse ko batanga ibiryo bakoresheje ikimenyane rubanda rugufi ntibazi uko bisa ibyo si mbigarukaho ati ahubwo n'abo babiha babibaha begeranye ku biro by'umudugudu babitanga nabi badakurikije gahunda ati ku mudugudu ndetse no mu muhanda bakaba bahekeranye ati nisabiraga minisiteri y'ubutegetsi bw'igihugu kugenzura hato batazatwanduza covid-19 ati none rero niba byakunda BTN mwazaza mukatwegera mukumva icyo n'abaturage babivugaho kuko inzara iraca ibintu hano mu ruhetse ubundi minisiteri y'ubutegetsi bw'igihugu tugendeye kuri ubwo buryo binatangwamo hari banirinda bivuze ko bigomba gukorwa ariko hakubahirizwa amabwiriza yo kwirinda gushyiramo hagati ya metero intera ya metero ndetse abantu bambaye udupfukamunwa ndetse bambaye n'uturindantoki. Yes ariko ufite gusanga abantu bahekeranye bari aho ngaho umuntu ashaka kuza gufata ibiryo agatwara ibiryo ariko akabasigira indwara. Yeah. Okay ati mwaramutse natwe mu murenge wa Kayenzi mu kagari ka Kirwa turabakurikiye kandi turabakunda witwa Mudeyi ati mwaramutse muri mu kiganiro cyiza ariko covid-19 itumereye nabi
nabi ati dore ko no mu giturage abayobozi bibanze batanga ingoboka barobanuye tuzi impamvu babifata nkaho ari ibyabo mutubarize umurenge wa Bumbogo uraduhohotera mu kagari ka Nyabikenke mu mudugudu wa Kigara murakoze uyati mwaramutse ati nange ndumva mu bakozi bo mu rugo ni ati nange ndumwe mu bakozi bo mu rugo nibyo koko muri ibi bihe abakozi benshi bafashwe nabi pe ati dukeneye ubuvugizi ni bimwe n'undi twavugaga yati mwaramutse nitwa Claude ariko njyewe ntabwo nemera ko yageze iwabo n'amaguru yavuze ko polisi yamufashije niba polisi taramugejejeyo yakabaye yarakurikiranye nayo yakayikurikiranye polisi yamuhaye icumbi ry'ijoro rimwe bakongera bakamureka mu byo yavuze polisi yamushakiye yamufashije kubona kugira ngo abaturage bamucumbikire ofete we ntago we yanabivuze ntago polisi nayibwiye neza ahantu yari naho yagendaga babiri ahubwo ati ngiye imbere ngiye ahangaha ngiye kwa kanaka ageraho bamufasha kuba yabona ariko niyababwiye neza ngo ndahohotewe ndatashye kuko wenda ntago yavugaga ati ibintu bintu bibuze kuza kurangira amahoro nibyo tukubwira no kubona amakuru ye nyayo kugira ngo iryo hoterwa rikorerwa abakozi mu rugo rimenyekane biba bigoye keretse hajemo nko kuba harimo nko gukomeretswa harimo nk'ubundi bumuga navuga hari igihe bimenyekana bitinze n'ubundi bimenyekana bitinze ihoterwa ni ryinshi cyane n'ubwo komeje hamenyekana rimwe rya ndi rishobora kuba ryagaragara rimwe iri ryo ku mubiri ryo gukwita no komeretsa ni ryo rigaragara ari abafatwa ku ngufu ntushobora kubimenya bivuga umwana akuze yego ubusanga umuntu yabyaye umwana ariko ntago yigeze abivuga uyu ati yitwa Mugisha ati se ubu yagezeyo yego ubu yagezeyo ati mutuvuganire pe ati baze kurya rimwe ku munsi ngo nabusomye uyati ati ubu naje ngiye kwitahira n'amaguru pe ati uburyo rimwe mperereye ati nange ubu ngiye kwitahira n'amaguru uyu niwe wanduvuga ati n'ubundi barya rimwe aherereye muri Nyarugenge sibyo twavugaga se ubu ni uwakanombere ko uburyo mu mujyi wa Kigali barahari uyuti uyu muhanda ukwiye gushakirwa uburyo amazi atazatemba cyane ubwo ni umwe wa ngororero muhanga uyati mudukorere ubuvugizi ndavuga ku kibazo cy'imfashanyo baravuga ko nta muntu ugomba guhabwa imfashanyo y'ibiryo afite inzu kandi abapangayi batatwishyura umupangayi azafashwa ate azafashwa ateke naho nyir'inzu abwirirwe ati ubwo siho hava umwuka mubi hagati y'umupangayi na nyir'inzu ngira ngo ku munsi w'ejo mwaganiriye ku ngingo nk'iyo ngiyo byaje kurangira rwabuze gica hagati y'umupangayi pangayi atunzwe n'amafaranga y'umuntu uri mu nzu atunzwe n'akazi akazi karahagaze nyirinzo atunzwe n'amafaranga y'umupangayi umupangayi nta kazi afite none amaherezo araba yahe wa mugani k'imfashanyo iziga ha mupangayi nyirurugo ikamwima kandi we nta kandi kazi yari afite yari atunzwe n'amafaranga ava muri iyo nzu ahanini ugasanga ahubwo umupangayi wenda yifite inzu yariteganyije afite inzu imwinjiriza 100,000 ariko uyibamo wishyumbi ijana aho hembwa 200 ugasanga ugasanga nta handi we yakuraga wenda gushaka gusanga umupangayi wenda akorera mu rugo ari gukora mu rugo so biragoye rero biragoye cyane ahangaho rwose tuzakigarukaho niyo mpamvu ni inzego zibishinzwe zizagira icyo zibikora uyati mwaramutse ni Emi nange ndi umukozi wo mu rugo ariko nta kibazo mfashwe neza ariko abakoresha bakurikiranwe abo bakoresha bakurikiranwe uyu ati mwaramutse bavugizi bacu beza muri ntumwa nziza pe nitwa Lucky nyabona natwe muzatubarize abashinzwe ku bigo by'ubwishingizi ko tumaze amezi abiri dukoresha amasiranse kandi zikaba zikibarirwa tutazikoresha bizagenda gutuma ngo amasiranse yabo bari bayafite ariko barimo arabara nkakora kandi bo badakora uyu ni umumotari nyirabona kubwiye yuko abamotari turi hafi nabo kujya butiye kubagarukaho ati nitwa Nick ibyo musabye mbere ibyo si ubwa mbere bibayeho ni ukwihangana kubona virusi dukozeho gutaha ni ikibazo gikomeye ngira ngo Latifa ngira ngo n'amasaha tujyanye ko mu kanya gato mu minota ibiri ni amasomo alo bitien ni byiza wahageze yego
Hari ndi ntwaro herereye. Okay, kibazo cyawe fe nike. Okay. Ariko umwana w'umukobwa. Hmm. Namishimye kuba yarageze mu rugo. Amen. Yego. Ariko nako tugomba kwitwararika. Mhm. Bese ntabwo ngomba kugutoteza na utitwa. Mhm. Ngomba kwitwararika. Twaje tuzavuga ati no gukeza cyane cyangwa ngo turi kumwe mu rugo. Mhm. Ibintu byandike. Nibyo rwose. Kandi bafata hari twabifataga neza. Mhm. Uri n'umwashoboka. Yego. Hai. Urumva ni ko arite najya na mafu. Ntago wagerayo. Ntago nagerayo. Mhm. Oya nubundi umwanzuro ntabwo ari ukuyita utaherega. Ndatefe. Mhm. Ngira ngo yarakoze cyane. Ngira ngo uyu munsi nabwo igihugu cy'akata cyabamaze gushyikiriza leta y'u Rwanda toni saga 15 z'ibikoresho byo kwifasha mu Rwanda n'icyorezo cya COVID-19. Sata tuzirageze mu kanya gato na masomo. Hari isomo ry'imibare nizere ko abana amaze kuba bari tayari. Atifa muraza gusubira muri COVID anti-convers campaign nge tuzaza gusubira mu makuru mu Kinyarwanda. Reka rero dukomeze kubifuriza kugira ibihe byiza aho merere hose muguma mu rugo kandi mukurikiza amabwiriza n'ubundi yashyizweho kugira ngo twirinde kurwanya cyorezo cya COVID-19 harimo naguma mu rugo turi ko ariyo iza kwisonga.